Kuko ijambo goregore rikoreshwa, ryazanywe n'umunyamakuru Bruno Taifa, wahoze ari inshuti ya bariya bagabo bakorera muri radiyo Mutsuko. Arangije ubu imbunda ye, nubwo itarasa amasasu ahagije kuko niyo kuri YouTube, ayerekeza kuri bariya basore. Yafashe bosi amwita izina ririmo ibintu by'amafaranga, amuvuga nabi ku buryo njya nibaza aba bajyama, aba bapapa barimo gukabakaba imyaka 50, nibo twahoranye. Ibi bintu ni ibiki? Ibintu birimo Ibi bintu umwanda. ni ibiki, Romeje? Ibintu birimo Njye umwanda. nimubona ngeze ahantu nk'aha, muzamenye ko narogeshejwe, mu njyane mu bapfumu rwose cyangwa kwa Yezu Nyirimpuhwe bansenyeye, Ibi bintu. kuko byafashe indi ntera. Ariko intera ikomeye byagezeho ntabwo ari Lorenzo cyangwa se Rugaju batumye igera aho ngaho, kuko kuri X ya Rugaju, Rugaju we yari yasabye imbabazi, nubwo igihe byarangiye cyanditse yuko yakibwiye yuko atari we wazisabye. Reka rero mbereke ibintu bibabaje kandi biteye agahinda twabonye. Bafashe abana, uwabafashe sinzi uwo ari we, ubwo inzego zibishinzwe nizo zizabigaragaza. Babaririmbisha indirimbo njyarupfu, indirimbo nyarwango. Reka tuzamure, ntabwo tugamije kuyamamaza. Abayumva ntimugire ngo tugamije kwamamaza amagambo ayirimo. Kugira ngo twamagane ikibi, nta kundi tugomba kukibumvisha. Twagiye. Kubera ko Rigani Rugaju yabyemeje ko Goregore agira urwango. Witness. Yes, witness. Witness. Yes, witness. Bro, Lorenzo ntabwo ari goregore. No bro, Lorenzo ni goregore kubera ko Rigani Rugaju yabyemeje ko Goregore agira urwango. Lorenzo ni gore. Ngaho nyumvira rero iyi campaign. Ibintu ni ibiki kweri? Iyi campaign. Uwo mugabo n'ubwanwa gutyo bwuzuye Kugira ubwanwa no kugira imisaya. forose nibyo bivuga kugira ubwenge. Bwuzuye imisaya, niwe Ntabwo nzi uyoboye izina rye. uyoboye igikundi Aba cy'abana bana bakoresha. Nk'aba bana ubu Lorenzo baramuzi? Akomoka agira Imana. Rigane, ubu aba bana baramuzi? Nje nabibonye amarira aragwa. Ha? Noneho ngo niba ari wa Pepa Land Fani, ibi bintu ni ibiki? Cyangwa niba Lorenzo yaboneka nkamubaza icyo bivugaho. Ariko ibi bintu biteye agahinda pe. Urameje aho ibintu bigeze, hateye isesemi noneho. Njye reka nkubwire ibintu biri muri siporo. Nk'ubu mu kanya tukivuga, hari umuntu wanyohereje link, urabyumva, yisesengura naryo riri aho bavuga ngo yari nk'icyihebe gifite ifirimbi. Ibi byavuzwe. Ibyo ngibyo uragira ngo baze kugutama? Oya, ntabwo ndibivuga. Yampaye link ivuga ati: "Reba nk'aya magambo." Igihe cyabyanditse. Ntabwo turi bubisome, ariko arambwira ati: "Reba nk'aya magambo ajya akoreshwa," ngo uzi ko hari umukino asifura ukagira ngo ni ikihebe gifite Oya, iyo ifirimbi. yihorere man, iyo yihorere. Ngo ibintu biri muri siporo, akomeza avuga ati: "Ibintu biri muri siporo nyamara bigomba guterwamo itoroshi, naho tugana turimo turarindimuka." Eh? Ibi ni ibiki, mwuka agira Imana? Reka nsabe Lorenzo iminota nk'itatu. Himusabe. Oya. Himusabe, kandi ndakumenyesha ko Hari igihe twagira Imana akaba arimo no kutwumva. So Lorenzo, niba urimo kutwumva, turagira ngo tugire icyo uvuga kuri iyi campaign igamije kukwangiza. Ariko wanasanga n'ababikoze atanabazi, atigeze. Nta nawe yabibonye gutya nk'ubu ngubu njye nabibonye kwa Jay Squeezer. None se ababikoze ababikora niba nta Jay ruhare Squeezer. bafitemo, urumva badashaka kumubamba? Jay Squeezer wa mipango, kugeza ubwo avuga ati: "Content ziragwira." Tumuzwiho ko ize noneho zitukana n'udukino duke, ariko ati: "Content ziragwira." Urumva? So reka tujye kuri Twitter ya Rugaju. Imbabazi yari yazisabye, njye nabibonye, kuko nanamwandikiye, arambwira ati: "Nibyo, yego, muraho, niseguye ku mashusho yagaragaye ku mbuga nkoranyambaga. Mu by'ukuri nari nabitewe n'uburakari bw'ibinyoma byari bimaze igihe bimvugwaho. Uwo muntu si we ndiwe. I really apologize kuri buri wese wababajwe na reaction nakoze kandi ntibizongera."